Hello, Ubukire Academy Network. Yes, ndagarutse nyuma y'igihe kitari gitoya cyane. Hashize iminsi ndi mu kazi kenshi ibisanzwe, ndi mu bintu byinshi bitandukanye. Nabuze umwanya wo kugira ngo tube twaganira cyangwa se mbagezeho ibitekerezo bitandukanye nk'uko bisanzwe, ariko uyu munsi I'm back. Yes, Ubukire Academy TV, we are back kandi nta guhagarara. Tugiye kubagezaho byinshi twari tubahishiye. Ndibaza ko mwakurikiranye inama zitandukanye kugeza ku nama ya 18 mu nama 21 zifasha cyane abantu benshi bagiye batugezaho feedback ko ari ibintu byiza bibagira akamaro kandi bibungura. Uyu munsi turakomeza ndetse tubashe no kurangiza inama zose, noneho dutangire tubahe ibintu biri kuri high level. Donc uyu munsi turabagezaho inama ya 19 iravuga iti ugomba kugira mindset de gagnant. Mu by'ukuri habaho mindset z'ubwoko bubiri. Mindset watumva iryo jambo ni état d'esprit mu gifaransa cyangwa se mu kinyarwanda ugenekereje ni imyumvire cyangwa se uburyo ufata ikintu, uburyo wumva ikintu. Donc c'est ça l'état d'esprit. L'état cyangwa se ari n'undi wabivuga ukundi, ariko gihe ni gutyo byumva. Donc état d'esprit ugomba kugira muri uyu mwaka ye, c'est l'état d'esprit de gagnant. Yitwa winner mindset. Nukuvuga ngo ikirere muri iki gihe abantu benshi barahura n'ibibazo bitandukanye bijyanye na covid yateje ingaruka zitandukanye nyinshi cyane. For sure ntabwo ari ibintu byoroshye kuri bamwe ba entrepreneur ndetse no ku bandi bose basanzwe no mu buzima busanzwe, ariko ikibazo ufite uyu munsi, état d'esprit yawe ihagaze ite uyu munsi? Ese uricaye uri kuvuga ati no, nta kintu ushobora gukora, wowe ibintu byose byarahagaze, then uri muri ya condition de sommeil, muri bwa buryo mbese uraryamye urasinziriye. That's not good. Ibyo ntabwo ari byiza. Icyo usabwa ni ikintu kugira état d'esprit de gagnant. Wa muntu un combattant, il faut être combatif. Reste dans une bonne position, peu importe ikibazo uri guhura nacyo, challenge uri guhura nazo, garde ton état d'esprit de gagnant. Donc iyo niyo état d'esprit nzabigarukaho muri video ikurikira cyane vuba hano, bisobanure ndetse mugezeho details zabyo neza cyane zishobora kugufasha kugira ngo nawe ugume muri ya état d'esprit. Ko nk'ujya muri état d'esprit de perdant cyangwa se loser mindset cyangwa se kwa kundi wumva ko ibintu byose bihagaze, ibintu byose mbese ibintu byose ukabishyira muri negativité, ntabwo bizakugendekera neza. Niho hantu utangira les excuses, ese tout tombe sur moi, ese byose bigwa kuri jewe, kubera iki jewe mu gihe ari jewe uhora mu bintu biri negatif, kubera iki ari jewe ibintu byose bigwaho, kubera iki jewe ntatera imbere, kubera iki ibintu ubuzima bwanjye butagenda neza ku murongo, kubera iki bakana. Non, ibyo ubutangiye les excuses n'ont pas de place dans ta vie. Reste combatif, komeza uhangane na challenges, ugire état d'esprit de gagnant, winner mindset. Iyo niyo nama ya 19 nagira ngo gushishikarize kano kanya. Gumana nanjye, stay tuned kugira ngo tubashe kumva inama ya 20. Mu buzima bwa buri wese habamo amajwi abiri. Hari ijwi rimwe riza rikubwira iti icyo kintu ugiye gukora kihorere, hakaba n'irindi jwi ari yandi bita la bête au fond à l'intérieur de toi, riza rikubwira ati kora iki niki, vas-y enfonce. Ariko ku rundi ruhande irindi jwi rikaza rikakubwira ati hoya, ariko uri kubona ko harimo ibibazo byinshi, harimo covid irimo guteza ibibazo, abantu barafunze amaduka, abantu barafunze business zabo, wowe n'ibiki biri kugupusa kumva ko ushaka gufata decision yo kujya gutangira business cyangwa se gutangira igikorwa icyo ari cyo cyose cyaguteza imbere. Donc muri uwo muntu rero ayo majwi abiri niki mushishikariza kugira ngo ukurikize? Nirihe jwi uyu munsi kano kanya ku Ubukire Academy TV tugushishikariza gukurikiza?
ni rya jwi rikubwira ati go go go, tangira igikorwa, gira icyo ukora. Okay, gira icyo ukora, kubera ko ntabwo uzaguma uri passivité ngo ibintu bizikora, ibintu bizizana, cyangwa se reka ntegereze situation izagende. Who tells you that situation gonna change? Niki kikubwira ko hari impinduka iteganijwe vuba hano? Niki kikubwira ko after this covid nta yindi covid runaka tutazi ishobora kuza? Je suis pas pessimiste du tout, loin de là, je suis optimiste. Ariko ndibaza ko nuwumvira ijwi ryawe ryarindi la bête qui te dit vas-y mec, vas-y sohoka, genda utangire ikintu, genda utangize ikintu. Ibintu birahari byinshi kandi tuzabivuga muri iyi minsi. Hari n'ibindi byinshi twavuze, ariko hari n'ibindi tubabikiye. So d'ailleurs ngushishikariza gukora subscribe niba utarayikora kuri channel, kugira ngo ukomeze wumve byinshi byiza bishobora kuguteza imbere kuri iyi channel tuzajya tubagezaho kandi dukomeye kuzabagezaho. Rero ndagushishikariza kugira ngo wumve iryo jwi. Écoute la voix de la bête qui est au fond de toi. Umvirize iryo jwi riri au fond muri wowe rikubwira ati this is time, kora igikorwa noneho. Uyu ni wo mwanya, nta wundi mwanya. The time is now. Nta wundi mwanya ufite wo kuzagira ngo ubashe gukora igikorwa, kandi no mu gikorwa urimo wiryamira, wisinzira. Komeza ukore, komeza ukore, komeza ukore. Ngo sohoka hanze, sohoka muri ya mindset yawe yo gusinzira, yo kuryamira, yo kumva ko ibintu byose bizikora cyangwa se bizaza mu gihe cyabyo. Nta gihe cyabyo kindi kitari iki, my friend. This is our time. Our time is now. Igihe cyacu ni iki ngiki. Icyo ngushishikariza ni gukora, ni kugira ngo usohoke, uvane mu bya bitekerezo bikubwira ati oya utegereje urebe ko ejo bizagenda. Nta ejo, ni uyu munsi. Hindura imyumvire, kumaze kuyivuga mu kanya. Noneho nanone ugira icyo ukora, cya kindi nawe wumva ushobora gukora. Utagishoboye gisha inama, abantu barahari benshi tugisha inama kuri Karimbi TV. Turahari kugira ngo tubagire inama. So iyo niyo yari inama ya 20 ibashishikariza kugira ngo mugire ikintu mukora. Mugire ikintu mukora, mwumvire rya jwi riri muri mwebwe ribabwire ati tangira iki gikorwa nawe. Guys, ibyo ngibyo ntibacike, ni ingenzi cyane. Tuzongere kuvuga n'umwaka utaha, yenda uduhamagara twandikira uti mwatugejeje aha. Ni benshi batwandikira kuri Karimbi TV. Grâce à vous hari aho tumaze kugera, grâce à vous hari imyumvire twahinduye, grâce à vous hari aho tubona tumaze gushika. Stay tuned, ujye kure, ibiganiro biracyaza kandi byinshi. Kambagezeho inama ya 21 ari isozereza inama zose, ariko n'izindi zakomeza ziza mu biganiro bitandukanye. Gusa inama 21 twari twabateguriye katwisozere kuri iyi tugiye kubagezaho. Yes, inama ya 21 nkuko nabivugaga mu kanya niyo igiye gusozereza iyi gahunda y'inama twatangije muri uyu mwaka. Zimwe na zimwe zagiye ziza zikererewe, twihanganira kubera ko tuba dufite n'izindi nshingano n'indi mirimo. So iyi nama iravuga ikirere, iravuga iti uyu mwaka 2021 2021 ntabwo ugomba kuguma muri ta petite zone de confort. Ta petite zone de confort ntabwo igomba kuguma amaso. Icyo usabwa ni iki, my friend? Nagiye mbivugaho kenshi nkavuga nti zone de confort ni mbi cyane. Uraryama kubumva uko ufite sécurité, ufite akazi, ndahembwa, mfite umushahara, urinjira nkawukonsoma nyine bikarangira nkategereza undi. Iyo niyo sécurité shaka uyu mwaka wumva ko itagikeneye mu buzima bwawe. Iyo ngiyo ni iguma amaso igatuma udatera imbere. Iyo ngiyo ni igufatira imyaka yawe ugatangira kubara retraite izaza ryari mu myaka 60 bitewe n'igihugu urimo, naho utuye, naho ukorera. Witangira kubara retraite yawe muzi ngo nivaho retraite ya nibi. Non, zone de confort iraguma amaso. Iyo sécurité yitwa ko ari akazi iguha iraguma amaso. Simvuze ngo uhagarika akazi kawe, ariko niyo tekereza n'indi plan B, plan ya kabiri ushobora gushyira en place ugatangira kwikorera akantu
gatoya, hera ku kantu gatoya wumva ushoboye, kugira ngo nikazamuka buhoro buhoro uzabashe gusezerera umukoresha wawe. Ntabwo ugomba kuba uri esclave w'umukoresha wawe kubera ya security badushiriyeho, ya formule ihoraho gutyo. Kumva ko ugomba kubyuka mu gitondo ukajya ku kazi buri munsi umwaka ugashira, imyaka igashira, utegereje ngo retraite, na retraite yagera ikaba ya yindi yica ikizi. Guys, reka duhindure mindset, reka usore rya jwi riri muri wowe, yandi iri kubwira ati gira icyo utangira. So uyu mwaka turagushishikariza gukira Karimbi TV nawe kugira icyo utangira, kugira action runaka utangira. Barwiyemezamirimo, why not? Kucyumva ko bitashoboka, niba bishobokera kanaka bariya na bariya, nawe nagira ngo umbwire ko bishoboka. Ushobora kugira icyo wikorera kandi kikakugeza ku ntego zawe, kuri objectif zawe, cyangwa se nanone kure cyane kuri rêve zawe. Ufite indoto, wizimize indoto zawe ziri muri wowe, uziceceke, uziryamishe, uzisinzirize kugeza ryari. Ntabwo bishoboka. Kwangu tangira igikorwa my friend. Muri uyu mwaka turagushishikariza kugira ngo ukore, ugire icyo ukora. Turahari gukira Karimbi TV, niba y'inama, niba y'ibitekerezo, turahari, twandikire, tuzagufasha, tuzakuyobora, tuzakuguidinga muri izo process zose kugira ngo nawe ubashe gushinga igikorwa cyawe. Ejo bundi uzabashe gusezera umukoresha wawe, umaze kugera ku rwego rwiza rushimishije, nawe utangire wikorere, ubashe no guhana abandi. Ibyo ngibyo birashoboka cyane. Icyo bisaba gusa nuko ubishyiraho umwete, wumvira rya jwi ryawe, kandi ukagira mindset de gagnant, winner mindset. So icyo nicyo tugushishikariza gukira Karimbi TV. Tugusaba ngo ukurikire ibiganiro byacu, ukore subscribe, ukore like, share, partage pour d'autres personnes, inshuti yawe, abavandimwe, kugira ngo nabo ibi byiza bigiye bibageraho ndetse bibagire akamaro. Gukira Karimbi TV turagushimiye. Stay tuned, ukomeze ukurikira ibiganiro byacu, ibintu byiza bigiye gukurikira.